Gakwaya, umeze ute sha? Ni sawa, ni sawa. Umeze neza, ndi kubibona. Ameze neza pe. Mubonye nagushakaga. Ngaho rero, ngaho mbwira. Nari ngufitiye inkuru nziza nakuye mu gasantere n'abantu bose nabibabwiye ko ugiye kongera gufungura akabari. Wowe narebye umushinga ugomba gukora hariya, kari akabari kawe, ukagakora. Ariko Mana we! Dore ka kabari kawe kari gafite iterambere mu minsi yashize. Ugomba dore ikimansuro, dore mu minsi mike igisope tugacuranga. Uvuye kubyina umuryango wa mugabo we. Nzakugiye nkwemere kanyenzi. Ubundi ageze acuranga umuryango. Urabona ukinjira gutya ugiye kuri comptoir, ukazamuka. Uhita nzahita nubaka akantu k'agasiteje ukuntu. Ndakabona wakazamuye. Noneho ku babyinnyi babyiniramo, urumva? Noneho ku buryo bazajya babyina bijya kuriya kwa kundi bose babareba, na ba bandi bacuranga nk'uko unyemereka Uzabaze. Uzaperereze. Uzaperereze. Ako kantu. Noneho nzabakubita projecteur. Projecteur. Urumva? Hahandi. Ku buryo izajya imurika, urumva, n'ababyinnyi bari hariya, umuntu akagira ngo ari muri televiziyo. None. Reka nkubwire rero, nkugire inama itari iy'abana. Ntuzabe nk'aba bana basigaye bacuruza ibirayi bagashyiramo ibitoki. We? Reka, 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 reka. Uzaba umugabo Nkubwire. uhagarara ku ijambo. Gusa icyo nanjye ngiye kukubwira, ibyo bintu numva ko birahenze. Nindamuka mbikoze, abantu ntibazi. Iyo ngiye kutajya mu gasatire, abantu bose imiti mbashyiraho bose, babwire ko gakwaya ka kabari kagarutse, ko COVID yarangiye. Kamwemerera. Sha, reka ngereyo rero, ngere mu gasantere ngewe kureba wa bagabo bari haruguru iriya, ndebe n'iriya nzu, ndebe ko nakuraho injyaburo. Ahubwo uze kuza nimugoroba nkugurire akantu. Iryo jambo sha. Uze kuza de, ndabona wambaye neza. Icyaka sha. Buriya iyo utabaye imbwa uba umugabo. Imbwa. Oya we, humura. Sawa sawa. Amakuru se koko? Amakuru ja, umeze ute se? Sha wapi, igihe byaranze sha, jyewe wapi. Wabaye iki se? Umva, maze iminsi ndi mu bibazo kuva korona yose yatangira, akazi karahagarara biranga. Uzi kuburara ufite abana mu nzu? Yo, ngo kugira ute? Umva, byaranze burundu burundu. Burundu ugeze aho kuburara? Umva, ngize amahirwe nari nje kukureba. Umva, mfite ibibazo, nyir'inzu yaraye ampaye préavis. Abana bahora bandiraho buri munsi buri munsi. Umva, ndarwaye, nabuze uko njya kwa muganga, byancanze byancanze. Byibuze umbabare wowe kabyara, nk'ukuntu twabanye, ukaba umpaye nk'50,000, nshyize agataro hariya ngacuruza utunyanya. Ni ukuri kw'Imana nazajya nkwishyura. Ni ukuri. Ugeze aho Kandi nzajya kwifuza nkwishyura. agataro. Ibaze nawe. Ibintu byaranze aso 50,000 muri iyi korona Nyir'inzu koko, noneho. urumva nayakurayo? Mwana we, ubu se koko uramfasha iki, ko wari inshuti koko wambabariye? Cyakora nari mfite 20,000. Angahe? 20,000 ngiye kuba 20. nyakugurije, uri kumva? Yewe sha, ni ukuri koko. Oya, nta Urakoze. kibazo, nta Urakoze. kibazo. Urakoze. Oya, nta kibazo. We, Genda ugaburire urakoze. abana. Ni Genda ukuri. ugaburire abana. Yo. Ujye unyishyura make make. Yego. Kandi ndakwizeye nk'inyangamugayo. Koko. Ngaho Bayi. taha. Urakoze, abantu nk'aba ntibakiba. Koko koko, ako se izo nzoga urabona uri buzinywere wenyine? Zana ninywere, nshaka kiranyishe. Ka kandi shaka katsi, zanira, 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 zanira katsi rwose, mwumve ukuntu biri bugende. Ego se, wari umeze ute? Ntabwo biba byoroshye. Ko tudaherukanye, amakuru? Kuri ko barayigukumbuye ebana we. Ese nindaguciye hano ko ntari nguherutse? Yewe, ni akazi kenshi nyine, nawe urabizi, mba ngenda nshakisha ahantu henshi. Ko nsigaye ngukumbura nkakubura. Uramenye utazaneza umugabo wawe. Ese se uri umukiriya? Ese amakuru, Gakwaya yageze hano ryari? Ese uko mbaza? Yaba yatashye? Gakwaya uramubaza iki? Yaba yatashye se? Umugabo wanjye? Eh. Ese arahandi arara atari iwanjye? Ya. Uraho utabizi? Ase muhanuka, ndakuzi ubeshya ku Njyewe mbwira ngo ukubite inkuru. Ehe. Mbega umugabo wawe! Inkuru bwoko ki? Mbwira. Uzi umugabo wawe ibintu yararimo? Yari ari mu biki? Ahantu twari turi. Eh? Yego ko mana yanjye. Oya, mbwiza ukuri, Semuhanuka. Umubaze Karori umanutse wowe ndiho kwa rugo kwa Jacqueline, umubaze wumve ibintu byabaye. Wa wundi uzi uvomera abangara hepfo? Mbwira, mbwiza ukuri. Dore yagize utya, sinjye bikubwiye njye Semuhanuka njyewe. Ako ndakuzi, urabeshya wa mugabo we. Amagadari, ubwo ngubwo umugabo wawe yari ameze neza ahantu. Umusore ngo amere nabi? Kwa Jane. Hoya, nkwande? Ariko. Jani wa mugore we pfiriye wakennye, wapfuye nabi, yari gukora iki? Ukuntu yari ameze, nawe iyo uba uhari. Sinjye bikubwiye njye. Oya, Semuhanuka mbwiza njyewe. ukuri. Ahubwo banza marimo. Arangije, yewe we, burya namubonye we. Ako si byo nimeze bi? Njyewe nari nzi ko atari no gushobora gutaha. Gakwaya, Jani, gusangira igisoro, wamva erura umbwire iyo nkuru uko bimeze, byagenze bite? Njyewe reka mbabarira mbikora ibyaha. Banditse n'akandi se? Oya, urahita ukama. Ni ukuvuga ngo yagize atya aryama mu mabere y'umugore. Inde? Iki? Oya, umva ngo Amabere oya, umva. yasize ivuta. Twumvikane, Semuhanuka, tujye gushaka abandi bantu beshyera Gakwaya. Njye Semuhanuka. Amabere yande? Njye Semuhanuka ntabwo njya mbeshya. Oya, urabeshya. Yari Oya, atotobetse. twumvikane, oya. Yari atotobetse ikivuta. Inde, Gakwaya se cyangwa uwo mugore? Yewe we, none ngiye kubona mbona ibintu biraje ngo yewe we. Ibyo bintu wabibonye koko? Ndavuga ati uyu mugabo arataha, urumva? Mwami Mana. Ubwo ngubwo. Gakwaya umugabo wanjye. Nari ngikomeza. Oya. Nari ngikomeza, arangije tambwira ngo zana irindi. Uzi icyo nahise nkora? Baguha irindi? Nahise nca inyuma kuri toilette, mpita nsimbuka ka gatoilette banyaraho, pa, mba ndirutse. Ndongera ndagaruka, mbarungukira mu idirishya, urumva? Ryo mu kabari cyangwa? Iharya iwabo, mbona iminwa ngo Kuri wowe se? Oya. Nyine urabona Gakwaya nyine. Gakwaya umugabo Ubwo wanjye. ngubwo, dore ukuntu bazaga. Baraza, urabizi nyine nawe iyo amashanyarazi umuriro washizemo bagura undi. Bagura undi. Ubwo araza, ajya ku intebe neza neza, arangije araryama. Umva, windyamaho. Ayiwe. Shwi. Ese Urankuye wowe. nkubitiye iki kandi nari ngufitiye ubutumwa bwiza? None se ubutumwa no kundyamaho bihuriye? Ariko nabyo nta kibazo kuko Oya. byose ni mu mutwe. Noneho arangije, icyo nahise nkora, nahise nirukanka jigi, ndirukanka ncaho, nuko byagenze. Mbabwire. Aka kanya tuvugana ngiye guhamagara Gakwaya, ninsanga umubeshyera. Oya, wowe uretse kumuhamagara. Kuko ndakuza umunwa wawe, Semuhanuka, ndakuza umunwa wawe. Njyewe Semuhanuka, ni ukuri kw'Imana. Ako se kuri wasinze se? Njyewe sinjya mbeshya. Mbabarire, ntuze kumvugamo n'izina Semuhanuka. Kubera iki? Kuko mvuze Kubera iki? imvura yahita igwa. Ntabwo nzi ko Gakwaya yatinyuka kujya kuri wa mugore w'inshuti yanjye aka kanya tuvugana. Do, reba hano. No. Reba ahangaha. Nde ako se urankoraho mu biki? No. Aka kanya tuvugana, mvira mu kabari, sohoka ugende, sohoka ugende, nze guhangana na Gakwaya, njye kumureba ku kazi. Oya, uba uretse kubimubwira. Ngo iki? Uba uretse kubimubwira wowe. Mbwisa ukuri niba ari umunwa wawe cyangwa byarabaye, bimeze bite? Njyewe ni ukuri, ibyo nkubwira ni ukuri byabaye, ariko njyewe ubwo ntubimubwire, ntumubwire ko ari Semuhanuka abikubwiye. Sohokera mu kabari, ibindi uzabimenya bikurikira. Sohokera mu kabari, genda. Ako gacupa ndakabazanira mu kanya na ga kadobo bakazana. Njyewe Semuhanuka ndi umugabo utasiga amagambo, iyo mbikubwiye ukuri kandi urabyumva. Njyewe Semuhanuka, niyo wanyirukana nzagaruka. Yego ye ye, naho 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 nyirukana, ariko nzagaruka ejo, nzagaruka ejo. Ntabwo ari bunkire pe, ariko wa mugore w'indyarya nawe twahuye mu gitondo, cyangwa bwo yari aje kureba Gakwaya mu rugo, ngira ngo ni yari aje kureba uriya mugore nawe ni indyarya, ariko buretse barambona, barambona. Chérie, bite se?